indirimbo iri gukoreshwa mu gikombe cy'isi cya 2026 yakozwe n'umuhanzi wigeze kwangirwa kujya muri korali kubera ko ngo yaririmbaga nk'ihene. Ni indirimbo yitwa Die Die yasohotse tariki 23 z'ukwezi kwa gatanu muri 2026. Bivuze ko imaze ibyumweru bitatu byonyine igiye hanze, imaze kurebwa na miliyoni 187 n'ibihumbi 791 n'abantu 202. Yakozwe na Shakira ndetse na Burna Boy. Uyu muhanzi Shakira ni nawe wanakoze indirimbo nanone y'igikombe cy'isi cya 2010 ubwo cyaberaga muri South Africa, akaba ari nabwo bwa mbere cyari kibereye ku mugabane wa Afrika. Muri igikombe cy'isi bari gukoresha indirimbo ya Shakira n'ubundi ari yasabwe na FIFA ko yayikora. Ni indirimbo yise Waka Waka, kugeza ubu ngubu ikaba ari indirimbo nayo yakunzwe cyane ugereranyije n'izindi ndirimbo zose zagiye zikorwa n'abahanzi baririmba ku gikombe cy'isi. Waka Waka yo yagiye hanze tariki 5 z'ukwezi kwa gatandatu muri 2010, imaze kurebwa na miliyari 4 na miliyoni 586 n'ibihumbi 867 n'abandi 162. Izo ndirimbo zombi biragaragara ko ari indirimbo zakunzwe cyane mu bihe bishize byose ugereranyije n'izindi ndirimbo zose zagiye zikorwa mu bikombe by'isi. Ese kwaba ari uko uyu mukobwa aririmba neza cyangwa nuko akunzwe? Ndavuga Shakira. Ku itariki 5 z'ukwa mbere mu mwaka wa 2020 ubwo yagiranaga ikiganiro na CBC News, yatangaje ko rimwe yigeze kwangirwa kujya muri korali cyangwa se kuririmba muri korali ngo aririmbane na bagenzi be biganaga ngo kubera ko umwarimu wabigishaga kuririmba atamwiyumvagamo. Yavuze ko uyu mwarimu yamubwiye ko yagiraga ijwi ritari ryiza ndetse yanaririmbiraga hejuru cyane, abandi nabo baririmbanaga bamuserezaga bamubwira ko afite ijwi nk'iry'ihene, mbese yaviburaga cyane bikumvikana nkaho ari ihene iri kuririmba. Kuba yaragiraga ijwi riri hejuru ndetse n'umwarimu ntamwiyumvemo nibyo byatumye yangirwa akwinjira muri korali y'ishuri yigagamo, korali yitwaga Elementary School Choir. Iyi ngiyi rero ikaba yaranze kumushyiramo rwose, bikarangira abaye umuhanzi w'icyamamare ndetse wanakoze indirimbo zarebwe cyane ku buryo bugaragara. Shakira ubwo yari ari kuganira n'iki kinyamakuru mu kiganiro cyitwa 60 Minutes niho yatangarije ubu butumwa. Muri icyo gihe yiteguraga gutarama mu bitaramo bya Super Bowl live halftime show byabereye i Miami muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri 2020. Hari ibintu byinshi bitangaje kuri uyu mukobwa Shakira. Inkuru z'uko hari umukobwa wari wanditse indirimbo afite imyaka 8 icyandikwa mu bitangazamakuru yatunguye abantu benshi. Ni indirimbo uyu mukobwa Shakira yari yakoze akiri muto yitwa Tous Gafas Oscaras. Indirimbo niyo yakoze bwa mbere, bivugwa ko ari indirimbo yanditse afite imyaka 8 yonyine. Indirimbo yamufashije kumenyekana cyane ndetse no kubona amamufasha gukora umuziki we neza, angera yigaruriye abakunzi b'umuziki mu gihe gito cyane. Inkuru ikaba yaranditswe na The Times. Uyu mukobwa afite inkomoko muri Libani ndetse na Colombia, ariko atangira kumenyekana yamenyekanye ubwo yerekezaga mu gihugu cya Amerika agatangira gukora indirimbo zakunzwe cyane n'abatari bake. Mu ndirimbo yakoze harimo iyitwa Whenever Whenever. Ingiyi rero ikaba yarakunzwe cyane ikamufasha gukora breakthrough akinjira mu yandi mazina y'abahanzi b'abanyamerika bakoraga injyana ya R&B ndetse na Afrobeat. Indirimbo yitwa Whenever Whenever imaze kurebwa na miliyoni 898 n'ibihumbi 228 n'abantu 803. Ikaba imaze gukundwa n'abantu bagera kuri miliyoni 4 zose kuva yayishyira ku rubuga rwa YouTube mu mwaka wa 2009 tariki 3 z'ukwezi kwa 10. Uyu muhanzi Shakira avuga indimi nyinshi kandi zitandukanye. Mu ndimi avuga harimo Icyesipanyolo, Icyongereza, Ikinyaportugal, Igitaliyani, Igifaransa, Urukatarana ndetse n'izindi ndimi zivugwa mu bihugu by'Abarabu. Ikindi kintu wamenya nuko uyu Shakira atigeze ahindura izina yiswe n'ababyeyi, ahubwo yafashe izina rimwe mu yo bari baramwise ubundi akarikoresha mu mwuga w'umuziki. Amazina ye nyakuri yitwa Shakira Isabel Mebalaka Lipol. Ayo niyo mazina yiswe n'ababyeyi. Yanze guhindura izina ahubwo afata iri zina Shakira kuko yari ifite igisobanuro gikomeye cyane, aho bisobanura ngo ukunda gushimira cyangwa se ngo ushimira. Ifoto yiga. Ibihe byiza.